Reka nk'isuhuze nanone mukunzi wa Brown Magazine, of course ni umusore wanyu nanone nk'uko umaze kwimenyera. Iyi ni Brown Magazine, tubagirira hantu muba mudashobora kugera, of course aha hantu ndi murabona ko burije, ni ahantu ndi, ni muri quartier zimwe zo ahantu bita Kicukiro. Kicukiro rero ni mu murenge wa Gikondo, of course ni mu karere ka Kicukiro. Ahantu turi rero hakaba ari muri quartier bavuga ko ariho Charly na Nina batuye. Charly na Nina bavuga ko ariho batuye, ariko kandi inkuru itugeraho, murumva ko ndi kubivuga nitonze gake kugira ngo batanatwumva. Inkuru ingezeho ahantu nibere hano muri quartier, bambwiye ko hari umugabo umaze iminsi abana na Charly na Nina mu nzu, ndetse bamaze iminsi ndetse nyine avuga ko abararana bose bakaba barana ku gitanda kimwe. Ubu ngubu aka kanya rero tukaba tuvuze ati reka niyahure mu gipangu cyabo ndebe uko ibintu bimeze. Bambwiye ko aka kanya ibintu biri kuba, bambwiye ko aka kanya ibintu bimeze neza hano aho bibereye. N'umujama uva mu gipangu nyine unyikubitiye amakuru, so ndagira ngo mbajyane iyo tugende. Iyi nkuru rero ni y'umwaka, nyaboneka mumfashe munsengere ntibankubite, munsengere. Dore bambwiye ko baba kuri iki gipangu, nanjye rero reka ninjire. Umujama ubamo yambwiye, yasize hafunguye kugira ngo nze ninjire neza nitonze. Ndafunga gake nitonze, gake kugira ngo tugende bucece. So ni muri iki gipangu baba. Reka turebe igipangu twakigezemo, akandebera use aho duca hano, kaje hano ndebe gake kugenda gake, nyaboneka mu ndebe munsengere batankubita ngasanga ubundi kibazo. Ntabwo abasitari nta busekirite bagira. Kanebe uko ibintu bimeze. Hano ni mu gikari, kandi dore kari akadirishya ko hirya kari kwaka, niho bambwiye ngo bari. Kandi tuzenguruke duce hano hirya. Ewana, ubwo twari tumaze iminsi twibaza ngo Charly na Nina bagiye he. Murabizi, mwakomeje kumva amakuru acicikana bavuga ngo hari ikigabo cy'igikire cyitwa Meddy, ngo bamaze iminsi barwanira. Ahubwo mu by'ukuri ntabwo bakirwanira, ahubwo ngo baje kubyumvikanaho, ngo basigaye babana mu nzu imwe. So dore ubundi bivugwa ko baba muri iyi nzu nini, ariko ngo noneho ngiyo bagiye kwinyensebura bahita bajya mu tuzu dutoya. Kanze mbanza mwereke ubundi ahantu ndi. Dore naho ngaha rwose ndi muri za Gikondo, quartier za Gikondo niho nibereye. Katugende gake. Nyaboneka munsengere ntibamfate ngo byakomeye. Nga ashaka bananyica avuga ngo ni umujura waje kubinjirira. Katurebe gake. Yego, hano ndabona ni muri kariya kazu, ni muri iyi nzu ya hano. Tugende gake. Hageze turi hafi kuhagera. Yego, bambwiye ko rero ngo bari muri aka kazu. Murabona ko iyi ni inzu nini, ariko bambwiye ko ngo bari kwinyenseburira muri aka kazu. Reka turebe, ngiye kwinjiramo nyaboneka. Ubwo ibintu biri bumbeho nanjye simbizi. Reka twinjire turebe. Reka mfungure gake. Bambwiye ko ngo bari muri iki cyumba, ibintu mugiye kwibonera namwe simbizi. Katurebe.
Oh shit, nsanze siko wagiye wana. Umutipe yambeshye kweri.